Navuga ko ni umukino uyu munsi, finale itari yoroshye. Birumvikana burya finale yose bari finale, kandi nta n'umukino usa n'undi. Ni icyo bashaka kuvuga ko wenda ko imikino umuntu atakereza ko agomba kumera nk'undi. Ku ruhande rwacu rero ntabwo byakunze, kubera ko mu buryo tuba twateguye muri tactique ntabwo bwabashije gukunda, kubera ko burya iyo wateguye uburyo ukabutegura uri kumwe n'abakinnyi bose mu kibuga, mwabonye ko bitakunze ko dukunda gukina twuzuye. Twagiye dukina kenshi na kenshi abakinnyi bacu ari bake cyane mu kibuga. Niyo mpamvu rero imipango yose twari twarateguye itabashije kugera neza nk'uko twayiteguye. Navuga ko rero nashimira abakinnyi ibyo bakoze muri rusange, kubera ko bitanze ndetse bagira n'imbaraga bagaragaza n'umurava, nubwo byatugoye cyane kuba twakinaga turi umubare mukeya cyane mu kibuga. Camp y'ibyumweru hafi ukwezi, kuva i Butare kugera hano muri kumwe n'abakuru, tubwireho. Navuga ko mu by'ukuri rwa rugendo rero ntabwo ari Butare gusa twatangiye, ko twatangiye navuga ko mu kwezi kwa kane dukora camp ya mbere, abana basubira ku mashuri, turongera dukora camp ya kabiri ari nayo yarangiye tuza aha ngaha. Ntabwo byari byoroshye kuri twebwe, kubera ko mu by'ukuri ikibazo cya mbere gikomeye ni ukugira ibikorwa remezo byo gukoreraho imyitozo. Nk'aha hantu turi murabona ko ni ahantu ha competition, ntabwo byoroshye rero kuza kuhakorera mu gihe gito cyane. Mu bihe byose twamaze aho twakoraga tugomba kwigisha abana technique de base, twarakoreraga ahantu utazakinira. Burya rero navuga ko icyo ni ikintu cya mbere gisa nk'icyatugoye cyane, kuba wagira igihe gitoya, camp zose, stage ebyiri zose wakoze ukazikorera ahantu utazakinira, burya biba bitoroshye cyane kandi ariho uzakira. Navuga ko rero ni intambwe imwe wenda twateye kuba handball iri kubasha gukinirwa aha ngaha muri BK Arena, ndetse bashimira umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida Paul Kagame, kubera ko iyo iyi nyubako itaza kubakwa aha ngaha, navuga ko tutari kuba turi ku rwego rwo kuba twabasha kwakira amashusho nk'aya ngaya. Ni ibintu rero bishimishije. Turizera ko noneho baraza no kudushakira izindi nyubako zo gukoreramo imyitozo kugira ngo utangire tumenyere. Iyo urebye rero abo dukina nabo, urabona bo bagize ibihe byo gukorera mu nyubako nk'izi ngizi, kandi burya kwitoreza hanze ugakinira mu nzu biba bitandukanye n'iyo ugiye mu mukino bitandukanye. Navuga ko rero urugendo rwacu rwa runguru, icyo twishimira ni uko tubashije kubona itike tujyana mu gikombe cy'isi, tukaba tuzahagararira umugabane wa Afurika. Tukomerezaho, ni umukoro ukomeye ku Rwanda kwitegura kuzahagarara neza umugabane wa Afurika n'igihugu muri rusange. Navuga ko ari umukoro utoroshye, birumvikana. Birasaba ko habamo kongera imbaraga kugira ngo abahungu bacu tubashe kubategura, ndetse babasha guhabwa n'ama stage yo ku rwego rwo hejuru, cyane cyane ko tuzaba turi gukina n'andi makipe azabahagararira imigabane yabo. Biradusaba rero ngo natwe nk'igihugu twitegure ku rwego rwo hejuru, ndetse tubashe no kugira imikino ya gishuti n'abandi bantu bakomeye cyane. Urabona nka Djibouti, ba Maroc, abangaba twakinnye nabo tugatsinda, izo za Algeria, ni abantu bari ku rwego rwiza cyane. Navuga ko ari abantu tuba twagakwiye kongera guhura tugakina noneho mu buryo buri amical, kugira ngo tuzamure urwego rwacu n'abana bacu bagombe bamenyere, babe familiar n'ibyo tuzaba tugiyemo. Murakoze.